Nyamusozi igihagera ziba ziteretse inyamibwa bakubuye imanzi. Abahoranye amarira yo kurata izamuje za bene Rukaka basanze zigaramye bazigurukana amahe. Iyo abageze i Nyarubuye nabo barorere guhura naho batahije inkuku inyambo baragiraga nibwo bazitanze. Bagiraga inkuba nyirazo ikundire cye bature saa y'ibiganiro za nkuba z'imurambi ngaha zirahagurutse. Ndumva nkarishya isura. Izitwa ingeri zimwe umwami arazihamagaje ngo zirajya kwambara inkuba ndebe n'amashyo y'urukara. Nitambuka tambuka batavumera amaganya yageze i Rwanda baga. Nishinge yikanze urukwavu iti nk'amajigija amave turi ingeri. Nizirakandagira ibiti bigaturika amabuye agatutubikana. Iyo niyo kanyamahunge ku rwesero. Ni ka kana karengarenga mu mpinga z'amasoro. Tambuka neza wongere wibuke mu gitondo njye kukubanguriza ku mfizi ya jandamure. Iyo nindi barihetse ibigarama nsanze kiranye ibibondo by'ivuko bya ngona. Iyo niyo kanyamahunge ku rwesero. Ati ni indangamirwa n'indashyikirwa ni imarurungu uzanywa yayo ntazayoberana. Tibibondo mbiramiza umuhondo ababyeyi nkabahemba ikivuguto bakishima bagashima amatama yabo bagatemba itoto bati gaje nziza ntugacogore. Ibitambo byiza nzikubikesha uwabuze inkwano nta rushinga abageni beza nijye batanga ubushuti bwiza nkabashumangira bati genda gaje uhuje imiryango. Nirutaneshwa ziri mu murya rw'irungu mba mu nziza nanjye ruhinga ikibumbiro hankunze amizunzira icyashe mu rwambariro ngaho nanjye ni mu mashyi mwokagira Imana.